Ibihe byiza mwese aho muri hose mudukurikira muri iyo mpande z'isi zigiye zitandukanye. Iyi ni Kigali Post Moize Mumure niko nitwa. Ni makuru mu byanditswe ku bitangazamakuru ku nkuru z'imyidagaduro. Mu masaha make nibwo atangiye gukwirakwira inkuru itandukanye cyane ivuga ko abaraperi barimo Bulldog, JC na Bushali barwanye n'abafanira Rubavu nyuma yo kuva mu gitaramo. Ni inkuru yanditswe n'ibitangazamakuru byo mu Rwanda. Umwe tugiye gukorwa muri kiganiro ni inkuru yanditswe n'inyamakuru igihe.com. Bulldog, JC, Bushali ni bamwe mu baraperi bakomeye cyane hano mu Rwanda, bakaba namwe mu bigariro gikundiro cya benshi. Usibye kuba bakunzwe, ibihangano by'abasore nimwe mukurikirwa n'abantu batari bake hano mu Rwanda, haba ku mbuga zicuruza imiziki kuri YouTube ndetse namwe muhanzi hano mu Rwanda batumirwa mu bitaramo giye bitandukanye. Bulldog yari umwe mu bari mu bitaramo bya Iwacu Muzika Festival. Bushali ntabwo yigeze yitabira uyu ngubu, gusa barimo JC nawe n'umwe mu baraperi bakanyujeho. Reka twinjire muri iyi nkuru neza tumenye impamvu y'aya makimbirane n'abafana. Mu mpera z'icyumweru gishize abaraperi barimo JC, Bulldog na Bushali bahuye n'uva gusenya nyuma yo gusanganirwa n'abafana ubwo bari bavuye ku kabyiniro. Ibyabaye mu kabyiniro kazwi nko kwa Nyanja, aba bahanzi bari basohokeye nyuma yo gutaramira mu karere ka Rubavu mu gitaramo cya MTN Iwacu Muzika Festival. Abaraperi basohokeye muri ibiro bya White Party nyuma baza gufata umwanzuro wo kwerekeza kuri Nyanja, ari naho bahuriye n'uva gusenya ubwo basagariwe n'abantu barenga 9 havamo imirwano. Ku muraperi, umuhanzi cyangwa se icyamare cyasagarirwa nibisanzwe, si mu Rwanda gusa, namwe mu bastari mpuzamahanga bikunze kubaho. Byagiye bigaragara cyane ku muhanzi wa R&B umwe mu bakunze ukomoka muri Canada, Justin Bieber. Nyuma y'ibi ngibi we ntanitware neza, rimwe na rimwe agakubita abafana hakaba gushyamirana bikomeye. Umuhanzi cyangwa se icyamare runaka akenshi usanga bifashisha abazwi nk'aba bouncer kuba babarindira umutekano wabo mu gihe bavuye ahantu runaka cyangwa se bagiye ahantu runaka. Ibi bigafasha abahanzi kuba batasagarirwa n'undi muntu uwo ari we wese, cyane ko rimwe na rimwe abaturage cyangwa se abantu runaka baba bafana babifuza kubabona amaso ku yandi. Yagize amahirwe yo kumubona, rimwe na rimwe ari afata umwanzuro utari wo, akihutira kumusagarira, kumwegera, kumusaba amafoto. Uko inkuru bigaragara ko abaraperi bari bari kumwe n'imiryango yabo. Birashoboka ko ubwabo batari bakeneye kuba basagarirwa n'undi muntu wari we wese, cyane ko bari kumwe n'imiryango yabo. Ibi bikaba byatumwa abafana bayifata nk'aho babirengangije, bikaba byakura amakimbirane ndetse n'imirwano. Reka tumenye neza impamvu y'ibi. Mu kiganiro ikinyamakuru igihe cyagiranye n'umuraperi JC yamije ko basohokeye muri akabyiniro bari kumwe n'imiryango yabo, bityo ko batari abantu bari bagiye guteza intugunda. Ati nyuma yo gukora igitaramo kikagenda neza, twafashe umwanya wo kujya kuruhuka, twanyuze ahitwa Lakeside, hari habereye ibiro bya White Party. Ntitwahatinda, ahubwo dushaka no kunyura mu kabyiniro kamwe. Nyuma yo kugera muri ako kabyiniro, JC yavuze ko baje gusohoka, ariko bageze ku muryango bahura n'igikundi cy'abafana basa n'abafashe rimwe basanganirwa gutyo. Ati twasohotse dusaba mu miryango twari kumwe imbere, twari tugiye gufata akayaga, tugeze ku muryango duhura n'igikundi cy'abantu bagera ku 9 barimo n'abakobwa. Baza badusanga ubona ko basinze, baje badusanga dusa nabigiye hirya ngo turebe uko bacaho kuko byagaragara ko batameze neza, babifata nkaho tubasuzuguye. Icyo gikundi cyatangiye kubwira n'abamagambo m'abaraperi babumvisha ko babasuzuguye, nyamara abafana babo ari n'akabasore barimo batangira kubasatira ngo babakubite. JC yavuze ko nta kindi bari gukora uretse kwirwanaho kuko nakabyiniro kari gafite ushinzwe umutekano umwe nawe utaragize icyo abafasha. Aturumva bari bafite ushinzwe umutekano umwe nawe yararinze umuryango, ntabwo yigeze aza, ntabwo yaje kudukiza. Byabaye ngombwa ko twirwanaho mu ntambara amaze iminota itari mike. Kubw'amahirwe Imana akinza akaboko ntawagira ikibazo. Uyu muraperi yavuze ko polisi y'u Rwanda yaje kuhagoboka, bamwe batabwa muri yombi. Yahakanye kandi ko imirwano yatewe nuko banyweye inzoga bakabura yo kwishyura. Ati niba so wabonye amashoko ko hari umuntu ukora muri kariya kabyiniro wabonye, none se twari kuba twambuye twagwana n'abakiriya? Ntabwo ari byo. Turashimye ko mukurikiye ikiganiro. Moize Mumure niko nitwa. Imana ibarinde.